Basigaye ni babiri, ni Sheikh Jibril Watara, byo mwari mubizi ko azasigara. Undi wasigaye abantu batamenye ibye ni Mugisha Gilbert Ke Barafindusi, wa mugani wa Axel. Uyu Barafinda Turitabira afite ubukwe ubukwe ku munsi w'ejo, ahubwo murabutaha. Oya, turaduhari kuko uriya mudamu we mpinga nzima ni umwana w'inyamabuye, reka mbyite mu Ruhina hafi na kiliziya. Yamaye inka rero hariya za Muhanga. Neza hariya hafi ya kiliziya, uramenye rwose ubu ikote nariteguye. Ngo uramuzi, ngo uramuzi. Ababyeyi barantumiye bati uramenye utazabura, ugomba rwose kuba ari mushiki wawe muto ukitabira ibirori. Ya munyakanadakazi. Cyane. Yaturanye na Nepata. Ngo batobanye akondo. Umwana wo mu mihanda za Montreal, iyo za Quebec, yakuranye na Nepo. Yaturanye na Nepo. Utwo twondo twa Quebec natwo turatangaje. Reka nsuze umusaza Nsengiyumva Deyikorasi. Ariko wisome invitation, invitation iranose, invitation iranose. Nsuze n'umusaza Munyesine Jean Bosco. Arewe, arewe. Abo abana babo baraba Ubwo uri kuzana bari imizi. kubigenza neza cyane. Nepo invitation arayicaranye. Kigali, yego. Ahubwo Nepo turabutaha rwose. kuri romantike rwose mutabura. Nepo rwose jyewe. Eto akaza mu Misiri biramusaba ko agomba kumenya simukadi ikora neza cyane kuko kuri match Ndabumva imeze ariko gutya ndabumva. byagorana. Yego, turakumva, komeza ruvu. Ibyo ni ibyo Samira arimo kuvuga, nibyo. Network hano nabwo ni ikibazo, kuko nk'ubu ngubu kugira ngo uhamagare kuri WhatsApp call i Kigali ni ugushyiramo icyo bita ngo ni VPN. VPN bisobanura icyo, Axel, ko ari wowe wihuta cyane? Sinzi Ariko ukuntu biba n'ibijyanye na bimeze. za network ziba Ariko zirikashe. Cyane. Bisobanuye virtual private network. Yes, nicyo bivuze rwose. Virtual private Utayifite network. utayifite ntibikunda, ugomba kubanza ukayinstalamo. Cyane. Ubwo rero niyo ndimo gukoraho, kuko bambwiye bati rwose ahangaha ku bijyanye n'umutekano wa hano ni iki, ni ibintu ni urucabana, ni ugushaka uburyo ushaka ka VPN kugira ngo ube ugafite, nawe utagafite ntabwo akazi kagira neza cyane. Ubwo rero niko ndimo rwana nako ngo ndebe ko nazakinstalla muri telefone yanjye, ibintu birushaho kugenda neza cyane, hanyuma ku munsi w'ejo nzabe nturika ameze neza cyane. Ariko ubu ngubu kuri ikindi wenda cyawe navuga yuko murimo kumva bisa nkaho bicikagurika, ni ukubera nyine n'iyi hoteli. Bambwiye bati kuko uri mu barracks nyine, network se wapfa kuyibona uko wishakiye nuko ubishaka? Nibyo. Ati nyine Birumvikana. ibijyanye n'umutekano n'iki ntabwo kagomba gucikamo nyine kugira ngo tubanze tugucanganyukishe kugira ngo nyine ibintu bigende neza cyane. Ubwo rero yuko ku kibuga ndaza gukora test ndi ku kibuga, mbanze ndebe mu kanya uburyo quantum iri bumeze n'abatekinisiye bacu baho ngaho. Ubwo rero navuga yuko mu by'ukuri twavugaga dutebya ibya Mugisha Gilbert nyine yagiye kurongora mpinga nzima, bazabakora ubukwe ku munsi w'ejo. Ubwo Nepo rwose uzaduhagararire nka timu, uzababwire bagire urugo rwiza n'abo bakinnyi basigaye, ariko abandi bose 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 baje, harimo na wa mutetsi mwe bigeze Kuka. bamwe Wa kumunnyega mukuka. bavuga ngo kuka, nawe arahari, bamwita Gilbert, ni umwana w'i Rubavu wigiye guteka hariya za Verona hariya Mu Butaliyani. Mu Butaliyani niho yakuye ngo impamyabumenyi n'impamyabushobozi. Yize guteka kandi ngo iyo yakoreye ikosi hariya mu gihugu cy'Ubufaransa, ngo yamaze amezi 3 ayiga. Niwe rero APR yazanye. Njyewe reka tuganire kuri iki kintu mwumve ukuntu kiba gikomeye, détail y'ibikenewe mu mupira. Nari ndimo kuganira n'umuntu bita team manager wa APR, yitwa Majoro Kavuna. Ndamubwira ariko afande, uyu mutipe ubundi ko mwigeze kwandika no kuka nyine bikaba inkuru iki n'ibiki, ubundi reka tuve mu bintu byo kwandika ngo kuka abana abantu bagaseka, ubundi uyu mutetsi abafasha icyana mu gihe? Arambwira ati reka nkwereze nk'urugero, ati aba Bagande barimo Kiwanuka, barimo Omedi, barimo n'uyu Sekiganda, bakunda kawunga, bakunda n'ibishyimbo. Arambwira akawunga n'ibijyanjaro. N'ibijyanjaro. Arambwira ati batabibonye kuri buffet bajya mu kibuga batameze neza. Ati abo ngabo urabizi, Abagande n'akawunga rwarahize ni Yego. Ati noneho tujye ku Banyarwanda. Ati hari Abanyarwanda bikundira ubugari, ati nk'abana b'inyamirambo. Cyangwa abo bana bo mu Ruhango ba kapiteni niyo mugabo, urumva abana bazakina zi niyo mugabo. Hariya ni Ubwo ubugari gusa. n'igitoki cya Ruboneka kigomba kuba gihari. Ati batabonye ubugari, yego bararya, ariko nyine bajya mu kibuga batishimye. Hey. Ati hari abantu nyine bikundira indyo zitandukanye nk'isombe. Nk'abo bahungu bo muri West Africa, nk'abo bahungu ba Dao bo muri za Burkina Faso na ba Togo, ba Dao bo za muri za Burkina Cote Faso na ba d'Ivoire aho Togo. ngaho. Ati rero, ati mu by'ukuri umutetsi ni umuntu udufasha cyane. Ati hano nk'ubu ngubu, ati ntabwo se mu kanya uriye ibishyimbo? Ndavuga ni, ati se babwiye ko ari iby'iyi hoteli? Ati niko twabyizaniye, uyu mutetsi yabitetse arabidutegurira. Niko Ati, bigenda. abakinnyi barimo kurya bishimye. Niko bigenda, ama ekipe ari Ebana. professionnel agomba kuba afite abantu nk'abo ngabo, buri gihe baba bari muri delegation, bahora muri squad, nabo baba barimo. Gilbert aba yambaye ya ngofero y'abatetsi, y'abashefu, yahagararanye n'abashefu b'iyi hoteli b'Abarabu baganira. None ikintu gitangaje, ibyo kurya Gilbert yatetse, hano hari abagabo b'Abanyamarawi nabonye bashaka ibishyimbo cyane, bavuze ngo nta bindi bishyimbo mufite ngo mudupakagingire tuzajyane muri Malawi? Yego. Urumva kawunga hano bayibonye bwa mbere abantu bahangaha. Barimo baragenda babaza ngo ibi ngibyo kurya ngo ni ibimeze gute, bakabasobanurira. Urumva nibwo rero namenye nyine akamaro wa mugani k'umutetsi, bwana Gilbert, nako reka ndeke kumwita umutetsi, mwite umushefu, ambabarire, umushefu wa APR rwose, akamaro ke nakabonye. Ubwo ngubwo nahise ngewe sinyaho. Arambwira ati kandi usibye n'uwo mutetsi baba bavuga, hano dufite n'umukinnyi, nako n'umugabo ushinzwe kumasa abakinnyi, niyo kintu cyonyine ashinzwe. Urumva baramufite, ugomba ko abakinnyi iyo bavuye mu myitozo akabamasa, akaba imitsi akayigorora neza cyane, ibintu bikagenda neza cyane, bakabona kujya muri za barafu, ariko bafite umuntu ubitaho nyine ubamasa. Oh, bita Urumva yuko umumaseri. Ubundi tubamenyereye cyane mu igare, buriya kubera ko abantu banyonga cyane bakoresha amaguru, amatako, buriya abamaseri mu igare ni abantu bakomeye cyane, ariko akenshi ababikoraga mu ma ekipe y'umupira w'amaguru ubundi ni nabo bashinzwe ibintu bya physiotherapy, ariko Physiotherapist. Ariko niba ahari ku ruhande nabyo ni ibintu byiza. Arahari rwose, ubwo rero.